Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil. Yes, ndakeka ko ukomeze kugira ibihe byiza cyane aho iherere hose, wowe udahwema gukurikirana ibiganiro tukugezaho kabisangiza inshuti zawe zose aho ziva zikagera. Komeza umererwe neza cyane, ari nako ukunda ibiganiro byacu ubisangiza inshuti zawe zose aho ziva zikagera. Komeza urambe ndetse utera intambwe mu byo ukora byose. Ushobora kuba uri mu Rwanda birumvikana, amajyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba, iburengerazuba ndetse n'umujyi wa Kigali ndakuyambire by'umwihariko. Hanyuma wowe uri muri diaspora kabisa nawe ndagusuje by'umwihariko, nkomeza kwifuriza kuramba neza cyane. Hanyuma duhere mu ikipe ya Kiyovu Sport. Ikipe ya Kiyovu Sport uyu munsi yakinye umukino wayo wa mbere wa gishuti. Ni nyuma yo gukina icyo twakwita nk'umukino w'umwitozo ikina na academy yayo, ikayitsinda ibitego 8 ku busa. Abantu batangiye kugenda bati nyamara Kiyovu iraje ibikore, Kiyovu ishobora kubita amakipe, ariko iyi Kiyovu yaje kuba igaragara nk'ikipe iciriritse nyuma yaho ikipe ya Bugesera Football Club. Abantu bavuze bati Bugesera nyamara ishobora kuba ifite imbaraga, abantu barabikinisha bavuga amagambo menshi, ndetse yemwe murabizi ko byasakuje ku mbuga nkoranyambaga hagati ya Gasogi United ndetse na Bugesera, turibuze kuba tubigarukaho. Ariko Kiyovu nk'ikipe yashinzwe mu mwaka wa 1964 yaje kuba iseba itsindwa n'ikipe ya Bugesera Football Club ibitego 2 byose ku busa. Urumva Bugesera gusanga Kiyovu i Kigali kuri cya kibuga cyayo cyo kumumena ikayikubita ibitego 2 ku busa, ni igisebo gikomeye cyane. Ushobora kwibaza ati kubera iki ari igisebo? Iyi kipe ya Kiyovu Sport yabaye nk'iyasebye inshuro 2. Kubera iki? Iyi kipe ni imwe mu makipe yavuze yuko yasinyishije abakinyi bahenze, aho Muhirwe Juvenal yavuze yuko yasinyishije umukinyi wabatwaye miliyoni 90 z'amafaranga y'u Rwanda. Hanyuma akabeshya n'abandi bakinyi bagiye batandukanye babashe kubasinyisha, ariko kugeza isaha abo bakinyi nta bazaza nta nabariho. Noneho kiyongeye yuko yatsinzwe n'ikipe iciriritse, ikipe yishakisha, ikipe umutoza wayo agenda arundanya abakinyi badakomakomeye se cyangwa abakinyi bavuye impande bakiri batoye. Uyu Abdul Barishimana rero umutoza w'ikipe ya Bugesera Football Club yongeye kwandika amateka, noneho atsinda ikipe ya Kiyovu nyine itsinda ibyo bitego 2 kuri busa. Ibyo bitego byombi byaje gutsinda ikipe ya Bugesera yatsinze, byatsinzwe n'umusore bita Sadik Sule. Sadik Sule muramuzi yari rutayizamu ikipe Espoir yaje kumusimbuza nyine nyuma yo kumubonaho agafaranga, ariko ikipe ya Bugesera iravuga ati mu muduhi. Uyu musore rero yaje kwigaragaza atsinda ibyo bitego 2, yongera kugaragaza ko ari rutayizamu wabashije kuba kwitwara neza ahetse ikipe ya Espoir, abigaragariza ku ikipe nka Kiyovu Sport nk'ikipe we yafashe nk'ikipe ngufiya, nk'ikipe iciriritse, ayikubita ibyo bitego byombi 2. Bugesera yanga ko izamu ryayo ryandura nyuma yo gutsinda n'ikipe ya Gasogi United igitego 1 rukumbi ku busa, itsinda hariya iwayo mu karere ka Bugesera. Ibi biravuga ikirere, biravuga yuko ikipe ya Kiyovu Sport nayo igomba kureka amagambo, yaba Kiyovu Sport yaba ikipe ya Gasogi United n'amakipe kugeza ino saha abayobozi bayo bafite amagambo bitandukanye n'andi makipe uko tugenda tuyabona. Ariko iyo bumvishe abayobozi ba makipe yombi, ikipe ya Kiyovu Sport, ikipe ya Gasogi United, namwe mu makipe ari hana amagambo ari kuvugwa cyane muri no minsi, akavugisha umunwa cyane, abayobozi bakavugisha umunwa kurusha ibikorwa. Bo bakagaragaza yuko bafite abakinyi bakomeye kandi bahese, n'abakinyi baba batarigeze bafata n'umwanya makipe y'ibihugu, baba batarigeze babona n'umwanya mu makipe bagaba mu bakina, ahubwo bakaza gushakira forme mu Rwanda. Ibi rero byakomeje kugenda bigaragara nyuma yuko aya makipe akomeje kugenda aseba. Kiyovu rero ikaba maze guseba muri izo nshuro zo kubeshya abafana, kugeza ubwo abafana bakomeje kugenda bajya kuri Twitter bati Juvenal nyamara ashatse yarekura ikipe, ariko Juvenal ubwenge yaje kuba bahenda n'ubuhe, n'ugufata ikipe akayikura mu maboko, nakwita nk'uyakwira mu maboko y'abayovu, aho ejo bundi bamaze gutora itegeko bavuga yuko ikipe igiye kuba ya business, ufite amafaranga yose azashoramo, washoramo makeya aho ngaho abariyo profi agira mu ikipe. Bagiye kuzashyira imigabane ku isoko, ushaka kuguramo imigabane ayigure. Urumva stati rero ya Kiyovu Sport bahenza abayovu ubwenge, igiye guhinduka ikipe nayo ibere jagara, usange ikipe nyine iri aho ngaho mu kirere itazi ibyo ibarizwamo. Abayovu rero nimwihangane, ikipe yanyu bisa nkaho bagibambuye, mubashe kuba mwatuza rwose, nicyo dushobora kuba twavuga.
icyo nicyo kibaye, isebye kabiri guseba bagafata stats bakayihindura, ikipe ikava mu bijyanye no kuba yaba iyobowe na komite nyine, ariko ikazaba iyobowe na komite ariko umuntu wese ashobora kuza akaguramo imigabane. Ni ikipe ya business aho kuba ikipe y'abanyamuryango niba ariko twavuga. Hanyuma ikindi, iyi Kiyovu isebejwe n'ikipe ya Bugesera, kandi yari yaravuze amagambo menshi cyane ko igomba kuba yatangira ku ikipe ya Bugesera Football Club itsinda umuba, kandi Bugesera yo ntivuga ahubwo ivugisha iki, ivuga mu kibuga. Ibi ngibi biragendera ko Bugesera muri no minsi ikomeje kugenda yitwara neza. Ni nyuma yaho ikipe ya Gasogi yagiye ku bitangazamakuru yaba boss wayo bita Kenisi avuga amagambo menshi cyane, avuga ati iriya Bugesera tuzayinywa, tuzayitera, tuzagira gute na gute, avuga amagambo. Bugesera Football Club iraceceka, ariko cyabayeho ni ugutanga isomo rya ruhago. Bugesera ikimara kwitsinda yerekomeje iraceceka, igaragaza yuko yo itanabyitayeho, maze ikipe ya Gasogi United cyo yakoze yagiye kuri Twitter andikira avuga ati turashima ikipe ya Bugesera Football Club yabashe kwitwara neza, yadutsinze turabyemeye, ariko muri shampiyona ngo tuzayereka. Ni uko nguko perezida w'iyo kipe ya Gasogi yavuze, maze Bugesera nayo noneho ntabwo yaje kuri pfana avuga ati mu mateka muzarebe hose nimusanga Gasogi United yarigeze ikora mu nkokora ikipe ya Bugesera Football Club, tuzamenya ko mubaye abagabo, mwege muzabaze mu makipe dushobora kudutsinda, mwege murimo, maze ikipe iza kongera kuba ibatsinda gutyo nyine. Icyabayeho nuko Gasogi nyine yaracecetse, ubwo nibizihorera muri shampiyona ntawamenya, ariko ikipe ya Bugesera Football Club nimwe makipe muri no minsi iri gukomeza guta ibyishimo ku bakunzi b'ikipe bariya mu karere ka Bugesera. Hanyuma tuve ku iyo kipe ya Bugesera ndetse n'ikipe ya Kiyovu Sport, twerekeze mu ikipe ya Rayon Sport. Rayon Sport ku munsi w'ejo izaba ikina match ikomeye, match y'umuriro. Nivuga ngo ni match y'umuriro nuko iyi kipe izaba icekirana n'ikipe ya AS Kigali. Ni ikipe ifite abakinnyi bakinye mu ikipe ya Rayon Sport, ni ikipe ishaka kuba yakwigaragaza yuko ifite inyota yo kugera kure muri Confederation Cup. Igomba kubyaprova ibigaragariza ku ikipe nyene ize Confederation Cup, iza amatsindizi no kurenga mu matsinda icyo bivuze. Rero ahangaha rero no AS Kigali yavuze ati niba dushaka kuzakuramo Motema Pembe nuko tugomba kubanza kwifashisha ikipe ya Rayon Sport yo yakanagiye mu matsinda ikanaharenga, tukabasha kuba twayihabura tukareba ko bishobora kuba byacamo. Iyi kipe rero ugendeye ku bakinnyi bakiye mu ikipe ya Rayon Sport, ndavuga ikipe ya AS Kigali ifite ba Piero barimo aho ngaho, ba Chabalala barimo aho ngaho, n'abandi bakinnyi bagiye batandukanye, ba Niyonzima Olivier Sef murabizi nabo bakiye mu ikipe nka Rayon Sport, nubwo bagiye no kujya mu APR bikanga, ariko ni umukinnyi nawe ugifite icyo kintu kivuze yuko mu ikipe ya Rayon Sport banze kuba bamuha amasezerano kugira ngo abashe kuba yabakenera. Wajye kureba bo bita Rugwiro Erive nawe wari kapiteni, murabizi amagambo menshi yavuzwe, yagumuye abakinnyi yagize gute, ubu nguyu nawe arabarizwa mu ikipe yihe, arabarizwa mu ikipe ya AS Kigali, nk'umwe mu ba defenseurs bakunda kugira gute, bikunda gucanga, ariko nawe ushaka kuzigaragaza ku munsi w'ejo kugira ngo agereke abareye ko ari umudefenseur nawe wari ufite byinshi byo kuba yakora, yo kuba yafasha ikipe ya Rayon Sport. Nawe rero azaba agira gute, azaba yigaragaza nk'umudefenseur ugomba kuzajya abanzamo. Ukajya kureba n'abandi bakinnyi bagiye baci mu ikipe ya Rayon Sport, kareba nk'aba Ramadani bavuye mu ikipe ya Marine ariko bakaza guca mu ikipe ya Rayon Sport babasha kuba basinya, uwo nawe ari mu bakinnyi bazaba bigaragaza, nubwo we bivuga yuko ashobora kutazakina uwo mukino. Noneho wajya kureba ugasanga mu kipe ya Rayon Sport ho haracyarimo cya kintu cyo gushakisha abakinnyi bashobora kuzaba abakinnyi bahoraho mu kipe ya Rayon Sport cyangwa 11 bazajya babanzamo. Umusoza Masudi Juma aracyashyiramo abakinnyi uko bishatse, ndetse akabasha kuba yakora icyo twakwita nko guturuna nyine, guturuna effectif yashyizemo 11 akaza gusimburamo nk'abandi bakinnyi bagera ku 8 bangaye, kugira ngo abakinnyi b'abanyamahanga barimo mu igeregezo babashe kureba ko hari ikintu bashobora kuba bajya gute, bashobora kuba bafasha ikipe ya Rayon Sport. Ubwo ba Onana n'abandi bakinnyi bagiye batandukanye bazaba bagaragara nk'ibisanzwe, ashobora guhindura umunyezamu, ashobora guhindura mwataka, basa no kubasha kubanzamo. Ni ibintu nk'ibyo nibyo bishobora kuzaba biba ku munsi w'ejo. Ubwo abantu benshi bategereje amatsiko match y'ejo uko izaba imeze hagati y'izi mpande zombi, nicyo dushobora kuba twavuga. Hanyuma mu cyiciro cya kabiri, mbere yuko tuhagera turebera hamwe uburyo amakipe azakina, nuko uyu munsi hagaragaye umufana ukomeye w'ikipe ya Rayon Sport, umufana ukomeye w'ikipe ya Rayon Sport waje gukora agashya
maze ashyira inzu ye ku rukuta rwa Facebook, ayishyira mu WhatsApp, ayisharinga mu magurupe menshi cyane y'abafana b'ikipe ya Rayon Sport, agaragaza inzu ye, inzu y'ikipe yiwe afana ikipe ya Rayon Sport. Maze abarebe benshi banditse bati kabisa dore umureyo, uyu niwe mureyo, abandi nibashaka bagende, uyu we aratwemeje. Inzu yose kwije amabara ubururu n'umweru, hamwe ntabwo yigeze hasiga irindi rangi, ariko ubururu n'umweru nibyo biranga inzu zuno mugabo, zuno mufana w'ikipe ya Rayon Sport waje kuba akora akagashya. Abafana b'ikipe ya Rayon Sport rero namwe ubwo mugenzi wanyu ababimburiye, ubwo reka tutegereze tuzarebe ko namwe muzaba mukora nk'ibyo uyu musore yaje kuba akorera inzu ye, ayisiga amarangi yose ya Rayon Sport. Hanyuma amagaju ku itariki 3 nyine azamanuka mu kibuga n'ikipe ya Vision Jeunesse Nouvelle, hanyuma Vision FC ikazakina na Heroes, mu gihe ikipe ya Gicumbi Football Club izakina na Kirehe, Etoile de l'Est ikazakina ikipe ya Rugende Football Club. Ni gutyo bizaba bimeze aho ngaho, ni mu cyiciro cya kabiri hashakishwa ikipe igomba kuzazamuka mu cyiciro cya mbere. Ni ukuvuga ngo ni amakipe abiri agomba kuzazamuka. Ubwo icyo bivuze ni kirero nuko Etoile de l'Est iramuka itsinze Rugende izahita ko ijya muri demi final, Rugende yatsinda ikajya muri demi final, gutyo hanyuma izatsinda zijya muri final zizahita ko zibona tike yo kujya muri Premier Division. Nicyo ushobora kuba wamenya. Hanyuma ikindi wamenya ni kirere nuko abantu benshi bakomeza kugenda bibaza ku ikipe ya Chelsea, ese ikipe ya Chelsea bizarangira gute? Kuko bamwe barakubwira ati ikipe ya Chelsea byatangiye Chelsea yagurishije uwo bita Moses, bamwe bamwita Musa, hanyuma n'uwo bita Abraham, izina rye bakaba barizi kuwo bita Saul, uwo bita Abraham Saul. Hanyuma Chelsea ubu imaze gutsindwa ibitego bigera kuri 3 bya Mohamed, ndetse n'uwo bita Jesus, ndetse n'uwo bita Chiesa, uyu nguyu bakunda kwita urusengero mu yandi magambo. Chiesa ni umutaliyani birumvikana, ukina ikipe ya Juventus de Turin. Hakaba uwo bita Mohamed ndetse n'uwo bita Jesus. Urumva Mohamed abayisilamu bamufata nk'Imana, Jesus nk'Imana birumvikana, Chiesa ni urusengero, ni ingoro. Hanyuma ikipe ya Chelsea ngo bizarangira rero ibashe kuba yakina na batagatifu. Ese Chelsea izabasha kuba yakwitwara neza ku mukino izabikina? Reka tubitega amaso tuzarebe uko bizagenda. Mukomeze mugire ibihe byiza, ari nako mukomeza gukunda ibiganiro tubakizaho mubisangiza inshuti zanyu zose aho ziva zikagera. Mugire ibihe byiza cyane.